Imana izababaza iby'umucyo yabahaye. Niba uyu mucyo n'imiburo bitarumviwe, bizabashinja mu rubanza. Akaga mufite kashyizwe ahagaragara, mwaraburiwe kandi mwarinzwe impande zose muguteshwa imiburo. Mu nzu y'Imana mwahumviye ukuri gukomeye kandi gukora ku mutima, mwagiye mubwirwa n'abagaragu b'Imana baguhishuriwe n'Umwuka Wera. Mbese ni ubuhe buremere iryo rarika ryagiye rigira mu mitima yanyu? Ni izihe mpinduka uko kurarika gufite ku mico yanyu? Muzabazwa iby'iryo rarika ryose ndetse n'imiburo yose. Ijambo ryose muvuga n'igikorwa cyose mukora, ni imbuto izera imbuto nziza cyangwa mbi, kandi izera ibyishimo cyangwa umubabaro kwa yibibye. Imbuto ibibwa n'izasarurwa. Imana yabahaye umucyo ukomeye n'amahirwe menshi. Nyuma y'uko uyu mucyo utanzwe, na nyuma y'uko mweretswe akaga kanyu ku mugaragaro, inshingano isigara ari iyanyu. Uburyo mufata umucyo Imana ibaha, bizabahesha umunezero cyangwa bibazanira ibyago. Mu bwanyu muragenda mujye no kwiherezo ryanyu rizamera. Ndifuza yuko tuba abanyamasengesho cyane muri iyi minsi, kandi buri ntambwe yose umuntu akayitera abanje kubaza Imana, kubera yuko uguhuzagurika kuri kugaragara muri iyi minsi, abantu baramutse batagize ikintu bakosoye, abantu benshi cyane ibintu byabakora. Iyi minsi ni iminsi itoroshye. Na none nongere ngusuhuze nshuti muvandimwe, wowe uteze amatwi ijambo ry'Imana, wowe ufata umwanya kugira ngo umenye ubushake bw'Imana muri ryo, reka nkwifurize amahoro n'imigisha biva ku Mana. Tumaze iminsi twigana ibyigisho, kandi ibyo byigisho ntekereza ko ari ibyigisho bikomeye, ari ibyigisho dukwiriye gutekerezaho, kubera ko ni ibyigisho bifite icyo biturangira cyadufasha muri uru rugendo rwa Gikristo, kandi bikazatuma tubasha kubona amaherezo meza. Rero tugiye kwigana icyigisho muri uyu mwanya, nacyo nzi ko ari icyigisho gikomeye, kandi ndasaba Imana mu mutima wanjye, kandi koko nagomeje kubisengera kugira ngo Imana icyumvikanishe ku rwego yifuza ko cyumvikanaho, Imana igicengeze mu mitima y'abantu kubw'imbaraga ya Mwuka Wera cyane, kugira ngo kibagirire umumaro. Icyo cyigisho gifite umutwe uvuga ngo kurwana intambara nziza. Reka dusenge Imana. Turagushimiye Uwiteka Mana yacu, izina rye ni ishimwe kandi rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ukuntu ubana natwe uko bwije n'uko bukeye. Tugushimiye ukuntu wakomeje kuturinda kandi ukaba utugejeje isaha turi bazima, ibyo bihimbarizwe. Turakwinginze ngo ubwo ugiye kongera kuvugana natwe binyuze mu ijambo ryawe, Umwuka Wera amanuke abane natwe, kandi ubwo iki cyigisho tugiye kukiga urusheho kukitwumvisha, utwumvishe umugambi wawe n'icyo wifuza kuri twe, kugira ngo turinde guhomberwa. Twizeye ko rero ugiye kubana natwe ari umuntu ugiye gukurikirana iki cyigisho, ndetse n'uzagira umugisha wese akacyumva kizamugirira umumaro, twese tuzarushaho kungurwa nacyo. Ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu niho tubisabye, amen. Icyigisho tugiye kwigana muri kano kanya kiravuga ngo kurwana intambara nziza. Ndagira mbabwire yuko iki cyigisho ni kimwe mu cyigisho gikomeye cyane, kandi ni icyigisho nzi yuko cyafasha umuntu wese aramutse acyitayeho, kubera yuko ikintu cyitwa kurwana intambara mbi ni ikintu kibi cyane kandi kiragatsindwa. Ndagira mbabwire yuko muri uru rugendo rwa Gikristo, nubwo abantu barugenda ariko abantu bashobora kurugenda bameze nk'abantu bamaze guhusha umurongo w'Imana, kubera ko abantu bashobora kurubamo. Icya mbere, uru rugendo kurubamo bisaba kurwana intambara. Uru rugendo nta muntu warubamo atarwana intambara. Kurwana intambara ni itegeko ku muntu wese uri muri runo rugendo rwa Gikristo. Ariko hari ubwo umuntu agira ibyago akananirwa gutandukanya intambara agomba kurwana muri uru rugendo, maze ugasanga umwanzi yamwerekeje mu ruhande rwo kuba arwana, kuko akaba azi ngo ndarwana, akaba azi yuko hari ibintu ameze nk'uhanganye nabyo, akaba azi yuko hari ibintu ameze nk'aho mbese
ariko ugasanga ibyo bintahanganye nabyo ni intambara mbi, ugasanga intambara rwana ntago ari intambara Imana yakemera, ntago ari intambara zazamugeza ahantu heza, ahubwo ugasanga ibyo bintarwana byose ni intambara mbi. Niyo mpamvu tugiye kwiga icyigisho kivuga ngo kurwana intambara nziza. Impamvu iki kintu tugomba kukiga kandi tukagitindaho nuko intambara zose burya zifite ibintu zihuriyeho. Uko byagenda kose niba urwana nubwo waba urwana nabi, ndajya nkubwire yuko burya hari ikintu utakaza kandi biragatsindwa kubona umuntu yatakaza umwanya we, kubona umuntu hari ibintu yatakaza kandi ibyo bintu akaba ari kubitakaza nta n'iki ibyo bintu bizasoza bimumariye. Ngako akaga ko kurwana intambara mbi muri uru rugendo rwa Gikristo. Intambara yose umuntu yarwana, yaba arwana intambara nziza cyangwa si intambara mbi, kimwe mu kintu ibyo bintu bimutwara nuko ibyo bintu bimutwara igihe. Nta ntambara n'imwe yaba inziza cyangwa yaba mbi ijya ibura gutwara nyirayo igihe kirekire cyane arimo ayirwana. Kandi ikindi kintu cya kabiri, ndajya nkubwire yuko intambara iyo ari yo yose ifite imbaraga itwara umuntu ku rwego runaka. Nta muntu wavuga ko yarwanya intambara ngo iyo ntambara ibure kumutwara imbaraga ku rwego runaka uko byagenda kose. Kandi ndajya mbabwire yuko mu ntambara izo ari zo zose umuntu arwana, yarwana intambara nziza, yarwana intambara mbi, ikintu gikomeye ni ukumenya intambara wowe urwana iyo ari yo, ni ukumenya intambara uba urwana muri uru rugendo iyo ari yo. Kuri buri ntambwe yose, kuri buri kintu cyose, ndakwinginze ujye ubanza umenye ngo mbese intambara ndi kurwana ni intambara nziza cyangwa ni intambara mbi. Ikindi kintu cya gatatu umuntu atabura warwagiye mu ntambara ni uko uko byagenda kose mu ntambara yose umuntu arwana yaba inziza cyangwa imbi, ndajya nkubwire yuko ubasha gukomerekeramo cyane. Waruzi ushobora kurwana intambara yaba intambara nziza ushobora gukomereka, ndetse yaba n'intambara mbi umwanzi ashobora kugukomeretsa. Kandi biratangaje kubona umuntu akomereka mu ntambara Uwiteka atamutumye. Niyo mpamvu ngira nkwinginge cyane kugira ngo umuntu wese atangire atekereze kandi yibaze ku ntambara arwana, yibaze ku ntambara abarimo ari intambara bwoko ki, arebe niba intambara arwana ari Imana yazimutumyemo cyangwa niba ari izo yishoyemo. Umuntu wese akeneye kugenzura akareba niba arwana neza cyangwa se niba arwana nabi. Kubera ko iyo umuntu arwanya intambara mbi, ndagira nkubwire yuko uwo muntu aba agushije ishyano cyane. Uwo muntu aba ameze nk'umusirikari ufata imbunda agafata amasasu yose akayarasa baringa kandi umwanzi ataraza. Nyamara igihe umwanzi aziye bikazasoza ahubwo amuhitanye, yarafashe amasasu yose, yarafashe imbaraga zose akazimarira aho atagombaga kuzimarira. Niyo mpamvu mu gihe tugiye gutangira iki cyigisho, ndakwinginze cyane ngo utekereze neza, ubanze usuzume uhereye uyu mwanya nkubwiye iki kintu. Kuri buri ntambwe yose jya usuzuma intambara uri kurwana iyo ari yo. Kuri buri kintu cyose muri uru rugendo, muri ubu buzima, jya umenya neza, utekereze ubwo ati mbese ubu ngubu ibi bintu ndimo ndarwanira mu ruhe ruhande, mbese ndimo ndarwana iyihe ntambara, mbese ndimo ndarwana intambara nziza cyangwa ndwana intambara mbi. Reka twihute cyane turebe isomo rikomeye cyane rivuga kuri iki kintu, riboneka mu rwa kabiri rwa Timoteyo, urwa kabiri rwa Timoteyo igice cyaho cya kane, turahera ku murongo wa gatandatu. Hari amagambo avuga ngo kuko njyeweho maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, igihe cyo kugenda kwanjye gisohoye. Umurongo wa karindwi, narwanye intambara nziza. Iri jambo banzurikiye umurongo.
Pawulo yari umuntu wakundaga umuntu bita Timoteyo cyane, yari yaramubwirije ubutumwa, ariko Pawulo nk'uko yifuzaga ku rugendo rwe ruzasoza neza, ni nako yifuzaga ku rugendo rw'umuntu bita Timoteyo narwo ruzasoza neza rugasoreza mu bugingo buhoraho. Arangije amwandikira amagambo akomeye mu nama nyinshi cyane yamugiraga, yamugiriye mu inama ikomeye cyane tubonye ku murongo wa 7 ivuga ikintu cyitwa kurwana intambara nziza. Turaza kuza kubibona ko iyi nama ari inama umuntu bita Pawulo yagiriye Timoteyo ku rugero rukomeye cyane. Ariko mbere y'uko ayimugira, ushobora kwibaza ati mbese Pawulo kwegiraga Timoteyo nawe iyo nama yariye, nawe iryo banga ryariye. Pawulo nawe aravuze ati nge narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka, iryo umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi. Nyamara si njye njyenyine, ahubwo n'abakunze kuzaboneka kwe bose. Umurongo wa 3 uravuga ati njyewe ubu maze kumera nk'ibintu bisukwa ku gicaniro. Ariko se ni ukubera iki Pawulo yari ameze nk'ibintu bisukwa ku gicaniro? Nshuti muvandimwe, keretse gusa niba ujya urwana intambara nziza, nibwo ushobora gusoza uvuze ikivugo nk'icy'umuntu bita Pawulo ukavuga ati kuko ubu njyewe maze kumera nk'ibintu bisukwa ku gicaniro. Aya magambo Pawulo yavuze arimo asoza urugendo rwe, uru ni urwandiko rwa nyuma yandikiye Timoteyo ari muri gereza. Yaramubwiye ati ubu njyewe Timoteyo maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro. Ibisukwa ku gicaniro, nusoma igitabo cy'Abalewi uzabona yuko yari amaturo y'ibyo kunywa, kandi aya maturo yagombaga kuba ziri nenge. Igihe Pawulo avuga ati ubu maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, yahamyaga neza yuko imbere y'Imana yera, yahamyaga neza yuko nta cyaha yishinja, yahamyaga yuko imbere y'Imana nta kizinga afite, ko afite gukiranuka kwa Kristo, k'imico y'Imana yuzuriye mu bugingo bwe. Ariko ndagira ngo ubwire yuko ntabwo ibyo bintu bipfa kuza gusa ku bantu barwana intambara uko babonye. Ntabwo ibyo bintu bishobora gusohora mu bugingo bw'umuntu urwana intambara iz'Uwiteka mutuma niza ataba yamushoyemo, urwana intambara mbi. Ahubwo uyu muntu agomba kuba arwana nk'umuntu bita Pawulo. Pawulo aravuze ati ngiye maze kumera nk'ibintu bisukwa ku gicaniro, ariko dore ibanga rikomeye ati narwanye intambara nziza. Ndifuza yuko iyi ntambara nziza dusoza tuyumvishe kandi umuntu wese muri iyi minsi dusohoye mirimo urujijo. Muri iyi minsi wagira ngo abantu bose bahanganye n'icyo batazi, nyamara hari icyo Imana ishaka ko bahangana nacyo, ikintu cyitwa icyaha. Ndagira nkwinginge cyane kugira ngo wige kurwana intambara nziza, wirinde intambara mbi. Ndagira nkwinginge cyane kugira ngo ikintu cyose kikujyana mu ntambara itari intambara nziza, ujye usaba Imana kugira ngo ikiguhishurire, maze umere nk'umuntu ugiteye umugongo, ukiyufura, ugicike, kuko icyo kintu kizatuma uta igihe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, icyo kintu kizakumara mu imbaraga ku busa. Kandi icya gatatu, icyo kintu gishobora gutuma usoza utsinzwe, ndetse umwanzi akagukomerekereza muri izo ntambara wishoyemo, kubera yuko Imana itigeze gutuma kurwana bene izo ntambara. Iyo ni kuvuga ikintu cyitwa kurwanya intambara nziza, ni intambara yo kurwanya icyaha mu bugingo, ni intambara yo kwirwanya ukitsinda. Iki kintu turaza kukirebaho, ikintu gikomeye cyane, intambara Imana yadutumyemo, ndetse ni nawo mugambi Imana ifite, ni wo mugambi wa Kristo wo kwihindura umuntu. Reka mbasomere ayo magambo mu gitabo urwa mbere rwa Yohana iki cyawo cya gatatu. Ndifuza yuko ngusomere ayo magambo. Ni kimwe mu kintu cyazanye Yesu Kristo. Ntago yazanywe mu isi n'intambara abantu birirwa barwana n'impakazi z'urudaca zidafite shingana rugero. Urwa mbere rwa Yohana iki cyawo cya gatatu ku murongo wa 6 hari amagambo avuga ngo, umurongo wa 8, ukora ibyaha ni uwa Satani, kuko uhereye mbere na mbere Satani akora ibyaha. Umva aya magambo, iby'umwana w'Imana yerekaniwe n'ibi ni ukugira ngo amareho imirimo ya Satani.
Nguyu umugambi w'Imana ku nyoko muntu. Ngiki kintu cyazanye Kristo, ikintu cyatumye Imana ubwayo yihindura umuntu, ikavukira mu isi, ikabaho nk'uko tubaho, n'ukugira ngo ikintu cyitwe icyaha gicike muri njye nawe. Ngiyo nawe intambara ikwiriye kukuraza inshinga. Ngiyo intambara ukwiriye kugenzura neza muri buri ntambwe yose utera, ukareba niba iyo ntambara ari yo uri kurwana. Muri buri kintu cyose ugezemo ukajya ubanza ukibaza ngo mbese ndimo ndarwana intambara nziza cyangwa ndimo narwana intambara mbi. Ndajya nkubwire yuko iki kintu kizakubera umugisha cyane. Pawulo rero aravuze ati, njye narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka, iryo umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi. Ariko amagambo akomeye cyane akwiriye gutuma tugomeza gukurikirana insanganyamatsiko kandi tukayitaho, tugasaba Imana ngo iyitwumvishe, ni uko yavuze ati nyamara si njye njyenyine. Amen. Ahubwo nabakunze kuzaboneka kwe bose. Niba wumva mu mutima wawe ukunze kuboneka kwa Kristo, niba wumva umwifuza, niba wumva wifuza kubana nawe no kuzaba wari mu bwami bwo mu ijuru, nshuti muvandimwe, ntago ari Pawulo wenyine gusa, ahubwo nabakunze kuzaboneka kwe bose. Abo bose bifuza kurwana intambara nziza kugira ngo basoze urugendo rwabo neza, basoze bavuga icyifugo nk'icya Pawulo ati, ubu nanjye meze nk'ibintu bisukwa ku gicaniro. Imana irabifuza muri iki gihe. Imana irifuza yuko bene aba bantu babaho cyane, bazi icyo kurwana intambara nziza bisobanuye. Iyo urebye nk'umuntu bita Pawulo, Pawulo ubona yuko ari umuntu wari uzi koko iby'intambara. Ntago ibintu yavugaga ari amagambo yo gupfa kwivugira gusa, ahubwo Pawulo koko ubona yuko iyi ntambara nziza yari azi kuyirwana, kandi ubona yuko mu mibereho ye nicyo kintu cyari cyaratwaye umutima we, kwari ukurwana kugira ngo agere ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Yesu Kristo, agere ahantu harehare cyane Imana yamwifurizaga kugera. Kugira ngo wenda wumve aya magambo neza, reka gusomera amagambo ari mu gitabo n'Abefeso igice cya kane kuhera ku murongo wa 13. Pawulo arimo arabwira abantu iby'impano z'Imana, uburyo Imana igenda ihereza abantu mu itorero impano zitandukanye. Ati bamwe baha kuba intumwa, abandi baha kuba abahanuzi, abandi baha kuba abigisha, abandi baha kuba abagabura. Reka nkubwire, izo mpano zose ngo Imana izishyira mu itorero kugira ngo zitwungure. Ariko se ngo biba bigendereye iki? Pawulo yari abisobanukiwe. Ku murongo wa 13 aravuga ngo, kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana. Kandi umva ayo magambo, kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse, bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo. Nguyu mutambiko Pawulo yarwanaga ashaka kugeraho, yifuzaga kugera umba ku mutambiko wa nyuma, igihagararo cya Kristo. Yifuzaga ko imico ya Kristo yuzurira muri we, yifuzaga kugeraho icyaha kinesheka bigakunda. Niyo mpamvu yasoje afite ikivugo kivuga ngo, ubu ngemeze nk'ibintu bisukwa ku gicaniro. Pawulo mu rugendo rwe rwose, nagerageje kwitegereza umuntu bita Pawulo igihe nari maze gusomera ijambo rivuga ngo kuko njye narwanye intambara nziza, natekereje ku buryo umuntu bita Pawulo mbyigiraho ikintu gikomeye cyane. Nureba guhera mu Baroma igice cya 7, Pawulo yari yarateye intambwe yariyeguriye Imana. Ariko najya nkubwira ikintu gikomeye cyane, Pawulo imibereho ye yose yari ameze nk'umuntu ufite ikintu bagundagurana, icyo kintu cyari icyaha mu bugingo. Nubwo bwose Pawulo yabwirizaga, nubwo bwose Pawulo yakoraga imirimo isanzwe akaboha amahema, ntabwo umva n'ibindi yarabikoraga, ariko yabikoraga ahanganye n'ikintu gikomeye muri we. Ikintu yahanganaga nacyo kirenze ikindi, ni icyaha mu bugingo.
Abaroma icyo cyakarindwi kugira ngo ibintu turusheho kubireba turebe ikintu cyitwa kurwana intambara nziza kandi bigasoza ufite ikivugo gitangaje nk'icyo umuntu bita Paulo. Iyi ntambara niyo nkwifuriza cyuti muvandimwe. Izindi ntambara zose ibindi bintu byose bidashingiye kuko kugutsinda cyaha mu bugingo bwawe. Niri byo bintu birwara ukabona nta cyaha binesha mu bugingo bwawe. Ahubwo ukabona biri kukwegereza gutsindwa. Ahubwo ukabona biri guhumanya ubugingo bwawe. Izo ntambara bita kumenya yuko atari Imana. Izo ntambara juzihungu zivemo. Izo ni ntambara. Mubaro mice cya karindwi Paulo hari amagambo akomeye cyane avuga uhereye nko ku murongo wa 14 avuga amagambo akomeye cyane ariko reka mpirenda ku murongo wa 15 yaravuze ngo sinzi ibyo nkora kuko ibyo nshaka atari ibyo nkora ahubwo ibyo nanga kabari ibyo nkora 16 ariko ubwo nkora ibyo ndashaka nemera ko amategeko ari meza nuko rero noneho singiuba nkibikora ahubwo ni icyaha kimbamo cuti muvandimwe. Paulo yifuzaga kunesha icyaha mu bugingo bwe nirwo rugamba yarwanaga ariko ngo yajyaga kubona akabona aratsinzwe kandi agatsindwa mu mutima we yumva ashaka ko icyaha kinesheka kugeza ubwo yavuze ati rero ubwo nkora icyaha atari uko mbishatse ahubwo nkisanga nagikoze menya yuko burya atari ngiye kugikora ahubwo ni icyaha kimbamo ni umutima wa kamere ukifite himbaraga ugifite umubiri himbaraga icyo kintu Paulo yarwanaga urwo rugamba ku rwego rukomeye cyane. Muzabibona no mu rwambere rw'Abakorinto igice cya 9 ku murongo wa 24 yavuze iby'urugendo rwa Gikristo arugereranywa n'abantu basiganwa ku maguru arangije aravuga ati rero ubu nanjye ndi umuntu wirukanka muri uru rugendo ariko si nk'umuntu uhuzaguri kutazi yajya. Paulo yarazi ikintu ashaka yarazi ko ashaka gutera igipfunsa gahamya yashakaga kunesha icyaha mu bugingo bwe yaravuze ati nkubita n'ibipfunsa ariko si nk'umuntu uhusha atariko nange binsaba kubabaza umubiri wanjye nkawukoza uburetwa. Paulo ni urugero rumwe rw'umuntu warwanya intambara nziza kandi ndimo ndababwira amabanga y'umuntu bita Paulo kanda yo mabanga na mabanga akwiriye kugenga imibereho yacu cyane kurenza ikindi gihe muri iki gihe dusohoyemo. Intambara yo kwirwanya ukitsinda intambara yo kurwanya icyaha ngiyo intambara nziza ngiyo intambara Paulo abwira Timoteyo ati ubumeze nk'ibintu bisukwa ku gicaniro kuko narwanya intambara nziza. Kangusomera amagambo ari kugana Yesu. Kugana Yesu icyishisho cya gatanu cyitwa kwitanga ni kigisho kirimo amagambo meza cyane asongerera insanganyamatsiko ashobora gutuma turushaho kumva ibi bintu cyane kandi ibi bintu tukarushaho kubiha agaciro. Ku ipaje ya 34 ni icyisho kivuga ngo kwitanga baravuze ngo dukanagiriwe cyane mu mitego ya Satani wadufashe mpiri uko ashatse Imana yo ishaka kudukiza no kutubohora ariko ubwo kamere yacu igomba guhinduka ukundi rwose no kugirwa nshya dukwiriye kuyiyegurira rwose. Kwirwanya no kwitsinda ni intambara iruta izindi zose zigeze kubaho. Bavuze gute? Baravuze ngo kwirwanya no kwitsinda umva intambara nziza yo kwizera umva intambara Imana iguhamagarira kurwana mbere yuko ujya mu zindi ntambara zose banza umenye niba iyi ntambara ibyayo bimeze neza. Intambara yo kwirwanya intambara yo kwitsinda intambara yo kurwanya ibyifuzo bya kamere ibyifuzo by'umubiri birwanya Imana ibyifuzo bikuvukamo birwanya ubushake Imana yahishuye. Igihe cyose iyo ntambara utari kuyirwana ukaba uri mu zindi ntambara ntuzigera ubeshera Imana ngo utekereze ko Imana ariyo yagutumye kurwana izo ntambara icyo zizakora zizaguca intege
icyo zizakora zizakurya igihe kandi bizasoza umwanzi ahumanyije umutima wawe uzajya urushaho kubona urushaho kuba umuntu ushaririye uzajya urushaho kubona umutima wawe uhumana ibyaha biwigarurira imbaraga y'icyaha idacika kubera yuko wahushije intego utazi kurwana intambara nziza baravuze ngo intambara yo kwirwanya no kwitsinda ni intambara iruta izindi zose zigeze kubaho kagubwire iyi niyo ntambara irenze iyi bisasu bya misire umuntu ashobora kurasa isasu kagubwire umuntu ashobora kwiga kurasa amasasu akabishobora umuntu ashobora kwiga kurwanisha atera amakofe bigakunda ariko iyi ntambara yo kwirwanya uko umuntu ateye ubwe akitsinda ni intambara iruta izindi ntambara zose reka nkubwire n'intwa n'abantu abantu bemera mu isi iyo bigeze ku kintu cyo kurwanya icyaha icyaha kibatwara nk'uko umuyaga utwara ibaba ry'inyoni ushobora kuzabona umuntu ufite icyubahiro wa muntu rwose utambuka abantu bagakoma mu mashyi ariko iyo icyaha kimugezeho kiramugaragura ukagira ngo nta kabaraga yigirira reka nkubwire iki kintu cyitwa intambara yo kwirwanya umva abantu barwanya intambara zikomeye muri iyi si abantu bakomeye cyane nk'ubu hari igihe witegereza ukareba nk'ibintu biba biri mu isi ukajya kubona ukabona nk'umuntu w'umuyobozi cyangwa se umuntu rwose w'umunyacyubahiro ariko wenda ukareba nk'icyaha cy'ubusambanyi uburyo kimutwaza igitugu ibyo bintu bikaba bimeze nka biriya Pawulo yavuze ati ni ukuri nanjye mba nshaka gukora neza ariko ngasanga ikibi cyantanze imbere ngasanga naguye mu cyaha ndajya mbwire ko abantu nabo si uko babifuza ko uwo mugayo wabajyaho si uko abifuza yuko icyubahiro abantu babaha cyakorwaho ahubwo icyaha kirabazunguza iyi ntambara ni intambara ikomeye kurenza izindi ntambara zose ngo zigeze zibaho niyo mpamvu dukeneye gusaba Imana cyane kugira ngo itwigishe kandi dusaba Imana cyane kugira ngo iyi ntambara aba ariyo dutindamo cyane iyi ntambara aba ariyo turwana kurenza izindi ntambara zose turwana none si iyi ntambara dushobora kuyirwana gute reka nkubwire umuntu bita Pawulo igihe yabonaga iyi ntambara imurembeje reka nkubwire amagambo yavuze kandi ayo magambo ni ibanga kuri njye nawe nguko iyi ntambara irwana ntabwo dukwiriye gucika intege ku murongo wa 24 yaravuze ngo yemwe mbonye ishyano ninde wahize uyu mubiri untera urupfu umubiri wawe umurembeje ariko yashakaga kugeraho abona imbaraga z'umutima ziganzura imbaraga zimutegeka z'umubiri ku buryo umubiri uzajya uvuga ijwi ryawo ntaryumvire ahubwo akumvira ijwi rya mwuka w'imana ukorera mu mutima we ngiyi ntambara nziza iyo umuntu amaze kwiyegurira imana ubundi nibwo aba atangiye intambara umuntu utariyegurira imana arwanira nta nubwo arwana umuntu utariyegurira imana nta rugamba abaho kuko umwanzi abamuyoboye abamutwaza igitugu ariko iyo umuntu amaze kwiyegurira imana ubwo mwuka w'imana Kristo afata icyicaro mu mutima we ariko kamere y'icyaha se imbaraga z'icyaha zimutegeka yavukanye ntago ziba zivuye muri we ahubwo zikorera mu mubiri w'umunyantege nke maze ubwo mu mubiri w'umuntu akaba atangiye urugamba biba bisa naho ari abantu babiri bahanganye ikamere y'icyaha mwuka w'imana ukorera mu muntu ndetse na kamere y'icyaha ikorera mu mubiri ibyo bintu biba bihanganye kandi umuntu wese aba agomba kugira uruhande yumvira niyo mpamvu umuntu aba agiye mu ntambara kandi ndajya nkubwire yuko uruhande umuntu yagaburiye nirwo rugira imbaraga iyo ugaburira kamere y'umwuka kamere y'umwuka ibyo kurya biyitunga ni ijambo ry'imana imbaraga zayo zirushaho kwiyongera
kandi iyo wigira mu byisi mu kwinezeza ntubona umwanya w'ijambo ry'Imana uburi mugaburi ruhande rwa kamere y'icyaha ubwo nirwo rushaho kugira imbaraga ariko ndajya nkubwire yuko ukurushaho kwiga ijambo ry'Imana ukurushaho kwisunga Kristo no kumwegera no gusenga ni kurushaho kugenda uhereza imbaraga uruhande rwa kamere y'umwuka bigera ku rwego rw'uko kamere y'icyaha umubiri utagifite urutari kuri wowe amazwi y'umubiri arahorera mu mubiri ariko arahorera mu muntu ariko ayo majwi akimwa amatwi umuntu akaba asohoza iby'ubushake bwa mwuka w'Imana akabaho asohoza ibya Kristo muri we ngiyi ntambara Pawulo yarwanaga niyo mpamvu iyo ntambara imaze kumubuza amahwemo igihe yabonaga umubiri umurembeje kamera y'icyaha ihanganye na kamera y'umwuka muri we yaravuze ati ninde wankiza uyu mubiri untera urupfu reka nkubwire ibanga rikomeye cyane yaravuze ati ariko 25 Imana ishimye kuko izajya inkiza ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen ndaje mbwiye ko Yesu Kristo niwe wenyine wadukiza muri iyi ntambara niwe wenyine wafata uruhande rw'iby'umwuka muri twe akaruhereza imbaraga ku buryo rusumba uruhande rwa kamere y'icyaha imbaraga z'umubiri ntizitugireho urutabi none siyo mvuze Yesu Kristo wumva iki Yesu Kristo yaravuze ati ni nge nzira ukuri Yohana 17 umurongo wa 17 arongera avuga ngo ubereshe ukuri ijambo ryawe niryo kuri Yesu Kristo ni ukuri kandi ijambo ry'Imana ni ukuri ubwo Yesu Kristo ni ijambo ry'Imana birahuye iyo Pawulo avuze ngo Imana ishimwe kuko izajya inkiza ku bwa Yesu Kristo nikubwira ijambo cyuti muvandimwe mugihira ijambo turyisunze mugihari ryo twishingikirijeho buri munsi tukaryiga dusaba Imana ngo ridusome riturondore ridutsinde tugende turushaho kugenda dusa naryo ndajya mbwira ko imbaraga y'iby'umwuka igenda yiyongera kandi kugeza ubwo bisoza amajwi y'ibyifuzo by'umubiri abuze icyo yakora muri twebwe tukabaho tugenda tunesha ngiyi ntambara nziza Imana irimo iduhamagarira kurwana kurenza izindi ntambara zose mu gihe turimo twiga ikintu cyitwa kurwana intambara nziza ndajya nkubwire yuko kugira ngo iyi ntambara tuyirwane hari intwaro dukeneye muri uku kurwana intambara nziza muri iyi ntambara nziza hari intwaro ngiye kukubwira nshuti muvandimwe iyo ntwaro urayikeneye kandi nanjye ndayikeneye iyo ntwaro niyo Pawulo yavuze mu rwambere rw'Abakorinto cya 9:24 intwaro ivuga ngo mbabaza umubiri wanjye intambara yo kurwanya icyaha mu bugingo ni intambara isaba ko umuntu yibika hino ntwaro iyi ntwaro yiswe ku mutima wa Kristo niwo mutima Kristo nawe yari afite mu rwandiko rwambere rwa Petero iki cyakare ku murongo wa mbere ugakomeza ari amagambo avuga ngo nuko ubwo Kristo yababarijwe mu mubiri aba ariko mwambara uwo mutima we nk'intwaro nimureke twambara umutima wa Kristo hirwaro umutima nuko ubwo Kristo yababarijwe mu mubiri aba ariko mwambara uwo mutima we nk'intwaro kukubabarizwa mu mubiri abamaze kunesha icyaha kukubabarizwa mu mubiri abamaze kunesha icyaha kugira ngo aheko amara iminsi iyo yose akiri mu mubiri umva ntago ari iminsi mike ijambo ry'Imana rivuze ngo amara iminsi ye yose akiri mu mubiri umubiri n'umuntu ukimusaba ibyo wifuza agihura n'ibimurangaza atambuka akabona ibintu byakamutwaye ingamira akiri mu mubiri ariko atagitwarwa n'irari rya kamere y'abantu ahubwo akora iby'Imana ishaka iyo umuntu arimo arwana intambara nziza asaba Imana kumuhereza umutima wa Kristo ho intwaro ni umutima wemera kubabazwa kugira ngo icyaha kinesheke
Iyi ntambara nziza ntabwo ishobora kurwanwa n'abasivile. Abantu muri uru rugendo ngo badashaka ku mubiri wabo ukorwaho. Abantu ngo badashaka yuko ari inzindi kibabangamira mu nzira. Abantu bumva ngo banyura mu nzira batazuke y'igihogere. Bitwara ibintu byabo byose. Umva niba turi kurwana intambara nziza atari intambara mbi, dukeneye gusenga tugasaba uyu mutima wa Kristo ukatubera intwaro, umutima wemera ko umuntu akorwaho, umuntu akababarizwa mu mubiri, akumva aribangamiye kugira ngo icyaha kinesheke. Niba muri uru rugendo uriho mu by'ukuri wigendera mu buryo wumva ntacyo bitwaye, ukumva ko rwose umubiri wawe utazakorwaho, ukumva ko ibintu byawe byose uzajya ubigendana, nshuti muvandimwe, urimo urarwana nabi kandi urarwana intambara nziza, kandi iherezo ryawe rizaba ribi. Ntabwo uri mu nzira ifunganye, ahubwo wowe urashaka kwigendera mu nzira ngari y'igihogere igana mu irimbukiro. Mu nzira ifunganye, mu ntambara nziza yo kwizera, abayirwana bagomba kwambara uyu mutima wa Kristo ho intwaro. Reka nkubwire, Yesu Kristo yari afite uyu mutima, yemeraga kubabarizwa mubiri kugeza ubwo kubwo kurwana intambara nziza, intambara yo kurwanya icya cyane ko aricyo kintu ngo cyamuzanye. Nkuko nabibabwiye, yageze aho yemera imitsi iraturika, amaraso atunguka mu ruhu, arimo arwana intambara nziza, intambara yo kurwanya icyaha mu bugingo. Mu butayu bw'ibigeragezo yagezeho ngo ku kigeragezo cya gatatu umwuka umera nk'umushizemo, ngo yikubita hasi amera nk'umuntu wereye. Abamarayika bo mu ijuru ngo nibo baje baramukomeza baramuzahura, ngo yari ameze nk'umuntu ugiye gupfa burundu, yikubise hasi amera nk'umuntu upfuye mu butayu bw'ibigeragezo kubera kurwana intambara nziza. Nshuti muvandimwe, iby'uru rugendo ufata igihe ubitekerezeho neza. Ndakwinginze cyane, wowe uri muri uru rugendo kandi ibi bintu nkubwira nanjye ndimo ndabisengera cyane, reka ibintu bimeze nk'amarangamutima, reka gutekereza urugendo nk'urugendo wajemo wigendera nk'inzira isanzwe. Nshuti muvandimwe, watekereje neza ku by'uru rugendo, ugatekereza icyo byagusaba, ugatekereza ku ngingo zifatika zatuma amaherezo yawe aba meza, kandi ukazitekerezaho utameze nk'umuntu wihenda, hari ibintu bikomeye cyane ubu dukeneye gutekerezaho muri iyi minsi. Umuntu wese akatekereza neza uburyo ibi bintu yabyinjiyemo, agatekereza uburyo agenda. Reka mbabwire, ijambo ry'Imana riravuga ngo wowe konja cyangwa se shyuha, ibintu byo kuba akazu yazo ukaba mu bintu wagira ngo ntuze amabwiriza yabyo, umeze nk'akazitereyemo wagira ngo baje bagukurura bagushyira mu bintu utabishaka, baririza amakuru neza y'uru rugendo. Jya ureka kurwana n'ibintu byose n'ibitazakugira umumaro bikunyunyuza mu imbaraga. Va mu mpaka zidafite umumaro, rwana intambara nziza muri iyi minsi. Abamarayika ngo bafashe imiyaga ine kandi bayifashe bifuza yuko se habaho iki. Nshuti muvandimwe, ngo barifuza gushyira ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga rw'imbata zayo, barimo barashaka ko imico y'Imana yuzurira muri njyewe nawe, barimo barashaka yuko twambara imbaraga zinesha icyaha mu bugingo bwacu. Niyo mpamvu Imana iri kudusaba kureka intambara zose zitari ngombwa turimo. Umuntu wese akagenda agashaka Imana, umuntu wese akerana n'Imana, ayisaba kugira ngo ikintu cyitwa icyaha kinesheke mu bugingo bwe. Niyo mpamvu usabwa kurwana intambara nziza tuti muvandimwe. Hari ikintu gikomeye cyane ngiye kukubwira muri iyi minsi ukwiriye kwirinda. Ndakwinginga cyane kugira ngo wirinde gushaka kurwana wemeza abantu ibintu. Nshuti muvandimwe, iyi minsi irimo imyumvire itandukanye myinshi cyane. Wowe irinde kurwana umeze nk'aho ushaka kwemeza abantu ibintu kubyumva cyangwa se uko ukurikira Imana. Wowe ufite inshingano yo kubabwira icyo ubona kikubereye cyiza, ariko irinde gutinda muri izo ntambara kugira ngo zitakumara mu imbaraga. Nutinda muri izo ntambara, nutinda muri ibyo bintu umeze nk'umuntu ushaka kwemeza abantu ku ngufu,
uraburi mu rwani ntambara mbi kandi ibyo bintu abantu muri iyi minsi ubona yuko umwanzi yamaze kubibashyiramo ubona yuko abantu bameze nk'abahanganye abantu bameze nk'abahanganye n'ikintu kitariho mu gihe umwanzi yibere hariya kandi wareba ukabona yuko umwanzi ameze nk'uri kwivuga ameze nk'umuntu uri kubyina insinzi abantu baragera bagahangana bagaterana amagambo bati ibingiri nibyo bati ibingiri sibyo bati giye dusoyemo ati kiragaragaza cuti muvandimwe iyo urebye intambara abantu barimo bamwe bashaka kugaragaza kwemeza abandi yuko ibi bintu biriho by'icyorezo iyi minsi dusoyemo ifite ayihuriye n'ubuhanuzi abandi bati ntaho bihuriye cuti muvandimwe ijambo ry'Imana riba ryarasobanuye ibintu neza Niba muri Mateyo cya 24 Yesu Kristo yivugira mu bimenyetso bizaranga kuza kwe kwari mw'ibyorezo none se niba umuntu adashaka kubyumva akabavuga ko ibyo bintu abona ari ibintu bisanzwe ubwo urafata igihe kirekire umere nkaho uri kurwana n'umuntu urumva utari kurwana intambara mbi ibyo bintu biraza kukumara mu imbaraga cyane ndebe uburyo abantu baba bameze nk'abahanganye kugeza ubwo umuntu ahera mu gitondo ari kurwana ibyo bintu ukabona umunsi wose ugiye kumushiriraho ariko bavandimwe ndagira mbabwire ko ubu dukeneye kurwana intambara nziza wowe vuga ikintu ubona kikubereye cyiza gihwanye n'ijambo ry'Imana nubona umuntu adashaka kubyumva komeza urwana intambara nziza yo kurwanya icyaha muri wowe ibindi ubyihore kuko ni ibikumara imbaraga narababwiye ngo ikintu abiki gihe n'abantu baruhije cyane nabasomeye amagambo ari muri Mateyo cya 11 Yesu Kristo avuga ngo ariko abiki gihe ndabagereranya n'iki abiki gihe n'abantu baruhije cyane abiki gihe niba nta munoza abiki gihe baragoye cyane uretse na Yesu Kristo yaje muri iyi si Imana yihinduye umuntu umubwiriza butumwe ntangarugero ari gihe cye ntago bigeze bumva ibintu yavugaga neza bamwe baramurwanyije baranamubamba niyo mpamvu nubwo bwose mu byukuri yageragezaga kubabwira nubwo bwose yababwiraga ubushake bw'Imana icyo buvuga ariko ntago yageze ayiburira umwanya wo kurwanya intambara nziza yaracungaga kiyufura akarara asengaga agakesha ijoro kugira ngo icyaha kineshe mu bugingo bwe yazindukaga mu gitondo asaba mwuka wera umubatizo wa mwuka wera ngiyo intambara nziza maze akabahanesha icyaha uko byagenda kose wari uzi ko Yesu Kristo iyo yajyaga n'abafarisayo impaka akabona ibyo bintu ntibabishyikira igihe kimwe ngo ahita kuko yiyifura agahita ko yigira gusenga yabaga yumva yuko imbaraga zigenda zimushiramo maze akirinda yuko umwanzi yaza kumwinjirana agahumanya ubugingo bwe akajya gusaba Imana umubatizo akajya gusaba imbaraga imurinda ko icyaha cyakinjira mu bugingo bwe Yesu Kristo yarwanaga intambara nziza arangije aravuga ati ariko abiki gihe ndabagereranya n'iki ati bameze nk'abana bato biyicariye mu maguriro batazi icyo bakora none se niba umuntu yibereye muri business umuntu akaba atareba ibintu ngo abihuze n'ijambo ry'Imana umuntu akaba yibereye mu iguriro cuti muvandimwe uragira ngo ujye kurwana intambara nawe uretse yuko imbaraga zagushiramo wowe uvuga ibyo ugomba kuvuga na Kristo nuko yabigenzaga ariko wiyofura ubane n'Imana urwana intambara nziza ati bameze nk'abantu bicariye mu maguru batazi icyo bakora ati bahamagarana bati twabavugirije imyirongi ntimwabyina ati tuboroze ntimwarira cuti bavandimwe ngabo abiki gihe ntabwo boroshye aya magambo aravuga uburyo abiki gihe basobanya cyane menya yuko abiki gihe iyo ijambo ry'Imana avuze ngo ariko abiki gihe n'ibihe byose kuko igihe cyose umuntu asohoyemo iri jambo ngo abiki gihe yita ko riza mu gihe cye abiki gihe barasobanya iyo igihe cyo kuvuza imyirongi no kwishima kigeze nicyo gihe bo bababara igihe cyo kuboroga cyagera nicyo gihe bo bishima nk'uriya urebye ukuntu tugeze mu gihe cyo kuborogera isi
nk'ubu urebye ukuntu tugeze mu gihe cyo kurira, turerera ubugingo bwacu, turerera ubugingo bwa bagenzi bacu genda kugana mu irimbukiro. Iyo urebye ukuntu iki gihe aricyo gihe abantu bavuga bati ni amahoro, iyo urebye ukuntu iki gihe aricyo abantu bavuga bati ni agahenge, turi mu gahenge. Ariko abiki gihenda bagereranya ntiki, ati bameze nk'abantu bato bicariye mu iguro batazi icyo bakora, bahamagara n'abati twabavugirije imyirongi ntimwabyina kandi tuboroze ntimwarira. Igihe cyo kuririmba, igihe cyo kwishima, abantu nibwo bababara. Igihe kigeze ngabantu baboroge, baborogera ubugingo bwabo n'ubwa bagenzi babo, banihishwe n'ibizira bikorerwa mu isi, abantu bo baravuga bati ni amahoro, ni amahoro. Reka nkubwire, abiki gihe niba nta munoza, ndimo ndakubwira ibintu bishobora gutuma umwanzi atuma urwana intambara mbi, imbaraga zikagushiramo kugeza ubwo utiyufura nka Yesu Kristo nk'uko yabigenzaga, ngo ujye kwiherana n'Imana ushake imbaraga z'umutima. Imbaraga zirwanya icyaha mu bugingo bwawe urazikeneye kurenza ibindi bintu byose. Yesu Kristo ajya gukubitaho umusozo kuri iri somo avuga kubiki gihe. Yavuze uburyo ari bantamunoza, yagaragaje uburyo niyo wabasobanurira ibintu gute. Hari abazabyumva n'abantu batazabyumva, ahubwo ku buryo utabimenye bakumara mu imbaraga zikagushiramo umwanzi akagusenya, Satani akagusenya, ahubwo bigasoza abonye icyicaro muri wowe. Uzi ngo uri gusobanura biki gihe? Bavuze amagambo akomeye cyane, baravuga ngo Yesu Kristo yaravuze ngo wumva biki gihe, kuko Yohana yaje atarya atanywa, baravuga bati dore afite dayimoni. Umwana w'umuntu aje arya aje anywa, baravuga bati dore ikiri uracyumunywa inzoga, inshuti y'abakoresha b'ikoro n'abanyabyaha. Urumva b'iki gihe? Niba ntazamushobora, niba ntawuzamushobora, niba ntamunoza, icyo wakora cyose. None se Yohani aje arya atarya atanywa, atuye umuntu afite dayimoni, umwana w'umuntu Yohani ategurizaga Yesu Kristo, Yesu Kristo aje noneho we ahinduranya icyo Yohani yakoraga, we none hararya akajya kubakoresha b'ikoro. Baravuga bati dore ni ikirura cy'umunywa inzoga, inshuti y'abakoresha b'ikoro n'abanyabyaha. Aruriye ntibamwemeye, arutariye ntibamwemeye. Ngabo abiki gihe, abiki gihe ntiwabashobora. Reka nkubwire, uzakora ubuhari ugomba gukora haba muri uyu murimo, ariko ndakwinginze ngo ntuzigere uteshuka ku kintu cyitwa kurwanya intambara nziza, kurwanya icyaha mu bugingo bwawe. Aba ari cyo kintu uzagira priorite, aba ari cyo kintu uzagira nyambere mu bintu byose uba urimo muri uru rugendo. Nuhusha icyo kintu uzatsinda uruhenu. Abiki gihe, nshuti muvandimwe, ndifuza yuko dusoreza ku isomo rikomeye cyane riboneka n'ubundi mu rwambere rwa Timoteyo igice cyawo cya gatandatu ku murongo wa 12. Pawulo nk'uko yanditse abwira Timoteyo amagambo akomeye cyane, ati ngiye narwanya intambara nziza. Ndagira nkwereke yuko imwe mu nama umuntu w'Imana Pawulo, intumwa Pawulo yagiriye umuntu bita Timoteyo, ni ikintu cyitwa kurwanya intambara nziza. Yaramubwiye ku murongo wa 12, urwa mbere rwa Timoteyo cya gatandatu umurongo wa 12, yaramubwiye ngo ujye urwana intambara nziza yo kwizera, usingire ubugingo buhoraho ubwo wahamagariwe ukabwaturira kwatura kwiza imbere y'abahamya benshi. Aramubwiye ngo ndifuza gutekereza kuri isomo dusoza. Pawulo agira inama Timoteyo, aramubwira ngo niba wifuza gusingira ubugingo buhoraho ubwo waturiye imbere y'abantu n'abahamya benshi, yarambwiye ngo wowe ujye urwana intambara nziza yo kwizera. Mu yandi magambo, ujye uhangana n'ikintu cyitwa kurwanya icyaha mu bugingo. Icyo kintu aba ari cyo kizajya kigutwara umwanya wawe hafi ya wose. Niba urwana n'ibintu ukabona ibyo bintu birushaho guhumanya umutima wawe, ukarushaho kubona imbaraga yo kunesha icyaha iragenda ikendera muri wowe, ibyo bintu jya ubitera umugongo ubihunge, jya ubitera umugongo ubyihorere, wowe ujye urwana
intambara nziza kugira ngo bisoze usingiriye ubugingo buhoraho ubwo wifuza ubwo wahamagariwe ubwo wahamije imbere y'abahamya benshi tuti muvandimwe Imana iduye kumva iki kintu kandi Imana igenderere umutima w'umuntu wese winjiye muri uru rugendo ndasaba Imana cyane mbimusabira kandi nanjye mbyisabira kugira ngo Imana itwigishe kureka kurwana nabi kurwana intambara mbi ibintu bidutwara umwanya bigatuma ikintu cyitwa kurwanya icyaha kubona imbaraga z'umutima zirwanya icyaha mu bugingo gikendera muri twe Imana iturinde bene izo ntambara ahubwo nk'uko Pawulo yabwiye Timoteyo ati jurwana intambara nziza bisoza usingira ubugingo buhoraho Imana iduye kurwana bene izo ntambara kugira ngo dusingire ubugingo buhoraho ubwo Yesu Kristo yadusezeraniye nibyo nakisabira kandi nawe mbigusabira mu izina rya Yesu amen kadusenga Imana turagushimiye Uwiteka Imana yacu izina rya nishimwe kandi rihabwa icyubahiro tugushimiye ukuntu udukunda cyane tugushimiye ukuntu utwitaho tugushimiye ukuntu ugomeza kuduhiga kandi ukadugisha ijambo ryawe tugushimiye ukuntu tugira inama z'icyo twakora kuri buri ntambwe yose muri uru rugendo kugira ngo tuzagire amahirwe yo gusoza neza tukabona ubugingo buhoraho izina rya rihimbazwe utwigishije ikigisho gikomeye cyane utubwiye yuko dukeneye kumenya kurwana intambara nziza kubera yuko umwanzi aduteza no kurwana intambara mbi kandi izo ntambara zikatumara mu imbaraga nyamara bigasoza imbaraga irwanya icyaha mu bugingo ikendereye uturinde rero kurwana intambara mbi uduye kugenzura ibintu byose tubamo tujye tumenya intambara turwana izo arizo intambara zituma icyaha kitaneshe katuzitera umugongo ahubwo twigishe kurwana neza twizeye yuko rero ugiye kubidukorera twizeye ko ugiye gukomeza kubitwigisha kurenza nuko umuntu yabibwira undi ngaho ngwino ubane natwe icyo twifuza nuko twazabona amaherezo twazagira amaherezo meza tukabona ubugingo buhoraho nibyo nisabiye kandi bisabira n'abantu bose mu izina rya Yesu amen Imana isababaza iby'umuco yabahaye. Niba uyu muco n'imiburo bitarumviwe, bizabashinja mu rubanza. Akaga mufite kashyizwe ahagaragara, mwaraburiwe kandi mwarinzwe impande zose mu guteshwa imiburo. Mu nzu y'Imana mwahumviye ukuri gukomeye kandi gukora ku mutima, mwagiye mubwirwa n'abagaragu b'Imana baguhishuriwe n'Umwuka Wera. Mbese ni ubuhe buremere iryo rarika ryagiye rigira mu mitima yanyu? Nizeye mpinduka uko kurarika gufite ku mico yanyu muzabazwa iby'iryo rarika ryose ndetse n'imiburo yose ijambo ryose muvuga n'igikorwa cyose mukora ni imbuto izera imbuto nziza cyangwa mbi kandi izera ibyishimo cyangwa umubabaro kwa yibibye imbuto ibibwa n'izasarurwa Imana yabahaye umucyo ukomeye n'amahirwe menshi nyuma yuko uyu mucyo utanzwe na nyuma yuko mweretswe akaga kanyu ku mugaragaro inshingano isigara ari iyanyu uburyo mufata umucyo Imana ibaha bizabahesha umunezero cyangwa bibazanira ibyago mu bwanyu muragenda mujye no kwiherereza ubyanyu rizamera ndifuza yuko tuba abanyamasengesho cyane muri iyi minsi kandi buri ntambwe yose umuntu akayitera abanje kubaza Imana kubera yuko uguhuzagurika kuri kugaragara muri iyi minsi abantu baramutse batagize ikintu bakosoye abantu benshi cyane ibintu byabakora iyi minsi ni iminsi itoroshye